Jewe nzakira ishaka maze kumva icyo amategeka ateganya abashyingiranywe ategeka abashyingiranywe nemeye nagahato ko wowe Nyirandaha Yojan umbera umugore umbera umugore tukazabana uko amategeko uko twabyiyemeje tukazabana uko twabyiyemeje kandi dukurikije uko amategeko ya Repubulika y'u Rwanda abiteganya Njewe Nyirandahayo Jeanne maze kumva icyo amategeko ategeka abashyingiranywe nemeye nagahato ko wowe nzakira ishaka umbera umugabo tukazabana uko twabyiyemeje kandi dukurikije uko amategeko ya Repubulika y'u Rwanda abiteganya. Jewe bunanitiwe Jeanne maze kumva icyo amategeko ategeka abashyingiranywe nemeye nagahato ko wowe Cyuzuzo Mediatrice mbere umugore ukazabana uko twabyemeje kandi dukurikije uko amategeko ya Repubulika y'u Rwanda abiteganya. Njyewe Cyuzuzo Mediatrice maze kumva icyo amategeko ategeka abashyingiranywe nemeye ntagahato ko wowe Bunani Theogene umbera umugabo tukazabana uko twabyiyemeje kandi dukurikije uko amategeko ya Repubulika y'u Rwanda abiteganya. Njyewe Ashakimana Jean Felix maze kumva icyo amategeko ategeka abashyingiranywe nemeye ko hagahato wowe nemeye nagahato ko wowe Twizeye Umukiza Suzana umbera umugore tukazabana uko twabiyemeje kandi dukurikije uko amategeko ya Repubulika y'u Rwanda abiteganya. Njyewe Twizere Umukiza Suzanne nemeye njyewe Twizere Umukiza Suzanne maze kumva icyo amategeko ategeka abashyingiranywe nemeye ntagahato ko wowe Hashakimana Jean Felix umbera umugabo tukazabana uko dukurikije uko njyewe Twizere Umukiza Suzanne maze kumva icyo amategeko ategeka
maze kumva icyo amategeko ategeka abashyingiranywe njyewe Twizera Umukiza Suzana maze kumva icyo amategeko ya Repubulika y'u Rwanda ategeka abashyingiranywe nemeye nta gahato ko wowe Jean Félix hashaka Imana umbera umugabo tukazabana uko twabyiyemeje kandi dukurikije uko amategeko ya Repubulika y'u Rwanda abiteganya Njye masaza Jean Claude maze kumva icyo amategeko ateganya maze kumva icyo amategeko ateganya abashyingiranywe nemeye na gato ko wowe Twizera Rubina umbera umugore tukazabona uko twabyemeje kandi dukurikije uko amategeko ya Repubulika y'u Rwanda abiteganya Njyewe Twizere Arubina maze kumva icyo amategeko ateganya abashyingiranywe ategeka abashyingiranywe nemeye na gahato ko wowe Masaziro Jean Claude umbera umugabo tukazabana uko twabyiyemeje kandi dukurikije uko amategeko ya Repubulika y'u Rwanda abiteganya Njyewe Bizuwiteka Jean Pierre maze kumva icy'amategeko ategeka abashyingiranywe nemeye na gahato ko wowe Nyirasenge yumva Tarisira umbera umugore tukazabana ko twabyiyemeje kandi dukurikije uko amategeko ya Repubulika y'u Rwanda abiteganya Njyewe Nyiransenge yumva Tarisira maze kumva icy'amategeko ategeka abashyingiranywe nemeye na gahato ko wowe Bizuwiteka Jean Pierre umbera umugabo tukazabana uko twabyiyemeje kandi dukurikije uko amategeko ya Repubulika y'u Rwanda abiteganya Njyewe irababarira Danieli maze Njyewe irababarira Danieli maze kumva icyo amategeko ategeka abashyingiranywe nemeye nta gahato ko wowe Musabye Yezu Ange umbera umugore tukazabana uko twabyiyemeje kandi dukurikije uko amategeko ya Repubulika y'u Rwanda abiteganya Njyewe Musabye Yezu Ange maze kumva icyo amategeko ategeka abashyingiranywe nemeye nta gahato ko wowe irababarira Daniel umbera umugabo tukazabana uko twabyiyemeje kandi dukurikije uko amategeko ya Repubulika y'u Rwanda abiteganya